nshobora kumenya ko twabonye urufunguzo. Kikunguje, reka reka sinakubwira, ndashe, ngiye kuri butike. Ufunze. Ushaturuza ubwenge. Kuko abantu baranabatosha ubwenge. Ubwo nyine, urumva, basi ko ubwenge babufite, ariko, ngiye Anita hari igihe banyibagirwa. Cyangwa karaka wakoze kuna yuko yibaza icyo kintu Robati nicyo kintu yarazi yuko umwana uri hariya Robati nayo abizi ko umwana ari hariya ariko ntagaze ko umwana ashimuzwe ntagaze ko umwana ari uwawe umva kandi ashaka kugira ngo mfashe tujye mbabarira ndakwinyize tujye kureba Anita tujye tujye iwawe tujye kureba umwana uzi uburyo nkumbura mwana Aruno wabuzuye akarengane nagiriye muri ra rugo kubera uriya mwana njye nyimara kumenya uko umwana nakoresheje imbaraga zose kugira ngo njye nawe duhure byibuze nkubwize uko uraho umwana babarira tugende bindi ubimbirire mu nzira ariko kamufata nk'umugore wishya kamufata nk'umugore wigishega nuko ngumva nakoze cyane hanyuma se urimo urabona mu maso hanyuma ameze gute nta byishimo urimo urabona ahubwo se ubwo kubera icyo ufite ibyishimo nuko nuzi wishimye nuzi afare abagiye kuza nuzi wishimye bimeze bite None se ubundi kamaze ubona ndi ikigote hafi ya ubona nta bwenge mfite hafi ya nta kibazo ubwo urabimenya ko ntabwo mfite bakubwira cyakoze mana yanjye afande rwose ntagatanga impamvu yanyoye ijana uzi ko kubana nawe nubwo tutabana utaba umugore wawe ariko mbona neza ko kubana nawe nk'ikosi neza burundu gusa kugira amahirwe iyo abagabo bose bari bameze nkanjye wowe wari kuzabona ko ntabwo wari kuzabona pe ntabwo nashaka umugore umeze nk'abagiye nanjye uko bimeze kuri wowe nanjye niko bimeze niko bimeze pe gusa ibyishimo ufite nona ni ibihe barabara kakubwire ubwenge ndabufite mfite ubwenge buhagije rero ubwo mwaragiye mufata imfunguzo mufata serire murayihindura none umva ibyishimo ufite nona birenze ibyo ngibyo uri kuvuga ngo umugabo yaje ntanjye ko bihuriye mbwira nyine nshayaringa ibyo byishimo byaguteye gusanduzi wasaziriwa aho nizo se wabizamuye utaguye ndetse ni iki kigushimisha ntabwo sinzi impamvu utamva neza ndasa ukuntu uze kugira ngo sinzi impamvu utumva ibyishimo mfite kuba mwarafashe mukamfungirana mu gipangu njyewe ubwanjye igipangu ni cyanjye ariko muramfata mumfungiramo sinemerewe kujya kuri butike sinemerewe kujya aho nshaka ariko ibyishimo mfite ubwo mwaragiye mwumva ko Anita ari igicucu umugore w'umusirikare uretse gatundanye ubundi mwana ari he uyu mugabo ntashaka ko nyirayo tuzipfa cyangwa nange namwira akagira ngo ntabwo nari umukunzi
umuyobozi mubwire biri kujya mbere ko nabo ibi nta bivamo. Alo? Oui. Muyobo wiriwe? Biriwe neza. Asumbe uyu bintu ndakomeza kurwana nabyo kugeza rya ariko. Bimeze gute se kandi? Tekereza ko none hari inzu yayifunze yagiye ngo nagashaka ko nongera kwinjira mu nzu. Yafunze? Yafunze. Nagashaka kwinjira mu nzu. Ubu nandi kugeza no kwikuruga ibyananiye ubu ko ndakora iki? Presi. Arnold nubwo ari shuti yanjye ntago namushyigikira mu mafoto. Sibyo? Nuko nabikubwiye hari inama tugiye kujya mu bungu none ahangaha ubutuvugana mu minota 5 inama irabitangiye. Ikibazo cyawe n'umugabo wawe ndagishyira mu buyobozi. Nukuri pe gishyiramo mu kibazo kiri ku mwanya wa mbere mu bintu tugomba kwigaho nyuma y'isaha ndaba nguhereje igisubizo. Nukuri pe mu byigaho ko ibintu bimaze gufata indi ntera uyu mugabo atazananyikira mu nzu nta muntu ubizi. Nagerageje kumuganiza niba nakomeje kumubwira ko atagomba kwitwaza ubushuti dufitanye ngakomeze kwica amategeko. Aho bigeze rero rwose kumva nza nkasanga gufatiye ibyuma akumva ko ndaceceka nkatuzo kuko twiganye kuko tuziranye. Ibyo bintu bishoboka nukuru mfashe rwose nutera amahane mu minota mike cyane uraje ubona igisubizo kivuye ku buyobozi. Sawa. Ego. Gose ndakwinginze wirinde ibintu by'intambara. Sawa nacyo. Ego. Kamwe bitu bya. Namako. Waro bihe. Nako bete kuba. Umwana ari he? Umwana. Umwana ari he? Sana musize hano se ngiye kwawe. Akusiye kuba. Ariko ufite umutwazi. Nawe nakubye ngo ufate funguzo zibika ho. Nazibitse. Nashobora hano mfunze nje kureba ngo ko ari mu rugo. Hageze mu nzira ho cyane nawe. Hanyuma. Mubwira uko bimeze ndavuga ngo umwana wawe. Turazana nubwo yasigaye inyuma sinzi uko umuntu bahuye ngo murimo amafaranga ngo amugurishirije nk'uko ngo ntiyamwishyura siga bari guserera. Ngeze aha ngaha njya muri dushe ndambara imyenda asohoka. Ndebye umwana mu cyumba ndamubura. Mwana bamujyana. Namba bamujyana. Bamujyanye hese. Umva kubwira. Ni rwose sinzi. Ani umwana ari. Yesu kubwira. Umwana ari. Ntabwo namusize ngo. Umwana narakubaje umwana ari hehe. Uri surambaza umwana gute? Umwana ni wawe. Wese ni wawe. Mbabari. Mbasabye imbabazi. Ntimunsakurize. Anita umwana ari hehe. Hanyuma se nina basubiza aho ari murandi mureke. Ndamwe. Uramwe. Umwana ari hehe. Ntabwo mbizi. Wende nganya. Jamitaru mwana Anita mumbabarire ibyo mwambeshe ni byinshi cyane kandi ibintu byose yabimbiye nduko asize hano ruguru. Please go inside and bring my baby. Nta mwana uhari. Amafaranga oya ndamuretse nje kubanza nyamuri kino kibazo ibindi ndabikemuranye. Anita ndashaka umwana ntagenda. Ntabuze ikintu gikomeye. Bizi. Kugeza izi saha wa mwana nawe. Mureke gujoki ibyo bintu ndabihaze ndabirambiwe ibyo bintu ndabirambiwe.
umwana yasigaye hano ari kumwe na Anita. Mu kugaruka hano njye naje njya muri dushe ndambara njya mu cyumba cy'umwana nsanga umwana nta wuriye. Anita ndi kumubaza hano umwana ari ako sa ibyo bintu by'umwana muri kumbaza ubundi ni iki? Atwana umwana bamujyanye. Binjitse mu babaza. Kandi Anita turakora. Tukobere gute ariko tukubaza hano umwana ari. Anita uramu umwana. No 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 arumwe. Arumwe. Anita arumwe. Arumwe tuza. No no. Anita agomba kumwe umwana. Ngiye ibintu cyo. Upa ni mutsa kurisa. Yo Anita Ako byumvikana umugabo ranatarabonye umwana umwana wiye eh ibi numva bitarambiranye nabo twese yari mucika umunsi ndamwica no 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 umva ano bakuzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya y'agahebuzo yitwa My Life in High School. Yeah, but you can't get a little bit of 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 a little bit iri guca kuri YouTube channel yitwa MNTV Show. Nyarukiro y'ubwa mbere mu kwireba kugwa kakanya tuvugana. Yahageze. Acabaré nada.